mu murenge wa Ndego mu karere ka Kayonza na hamwe muho uruganda rwa Burarirwa harukorera ubuhinzi bw'ibyo rukenera mu kwenga ibinyobwa ni ibikorwa bikorerwa ku buso bungana na hegitari 337 ibigori nibyo biza kwisonga kuko bihinze kuri hegitari 165 amavugurura y'ubuhinzi ashingiye ku bushakashatsi n'uburyo bwo kuhira bunoze butuma ubuhinzi bukorwa mu bihe byose bishingirwaho ikizere cy'uko umusaruro w'ibyo bihingwa uzagenda wiyongera ku buryo bushimishije Nsabimana Stanislas ni umuyobozi wungirije w'ibikorwa by'ubuhinzi bya Burarirwa ifatanijemo n'uruganda rutunganya ibikomoka ku bigori Minimex bikorerwa Indego muri Kayonza arasobanura uko umusaruro wagiye wiyongera dutangira guhinga igihingwa cya mbere mu mwaka wa 2013 mu kwezi kwa gatanu ibigori twahinze bwa mbere twavugiye hotonenye n'igice kuri hegitari ariko uko twagendaga twiga ubutaka tumenya amafumbire tugomba gukoresha tugomba kumenya ubwoko bw'imbuto turi bukoreshe umusaruro wagiye uzaba ku buryo mu mpera za 2016 ko tugeze kuri toni 8 z'ibigori kuri ibi ngibi mureba murabona ko ari ibigori byiza cyo kuzagera muri toni zigera mu 9 ariko intego yo kujya kuri toni 12 kandi mu myaka tuzarangiza umwaka wa 2020 iyo ntego twabaze kwigeraho Buri kwezi nibura abaturage 400 batuye mu murenge wa Ndego bahabwa akazi muri ibyo bikorwa by'ubuhinzi bahembwa ku kwezi bakanafashwa gutanga ubwisungane mu kwivuza babona ibibatunga mu buryo bworoshye kuko ibihingwa Burarirwa ikenera mu kwenga ibinyobwa bisimburana mu murima n'ibihingwa byo kurya birimo ibishyimbo biri kuri hegitari 26 ibirayi nabyo biri ku buso bungana na hegitari 26 imbuto n'imboga biri kuri hegitari 37 Abaturage ba Ndego bishimira ko ubuzima bwabo bwahindutse dore ko ako gace gasanzwe kagira ibihe byiganjemo izuba ryinshi ndapagasahamo n'amafaranga nkahahira abana nkabigisha mbega nje kintu mbona kinteje imbere kuko nta mwana wanjye ubura ikayi n'ikaramu iyi myaka yeze iyi birayi byeze baduhahishaho tukagenda mu rugo tukarya ariko nituburi isabune nituburi ikayi y'abana na mituweli buramini la twishyurira nta kibazo Uruganda rwa Burarirwa rwizeza ko uko imishinga y'ishoramari mu buhinzi igenda ikura kandi ikanozwa kurushaho ari nako intego yo gukoresha ibyo imbere mu gihugu mu kwenga ibinyobwa byayo izagerwaho bikagendana no kwita ku mibereho y'abaturage baturiye ahakorerwa ubwo buhinzi hari aho mwavuganye nabo bamaze kubaka amazu bamaze kugira amatungo mu ngo zabo abana babo bariga neza nta kibazo bagataheza hafite urumuri ruhagije kubijyanye n'imibereho myiza abaturage ba twaratangira aho ngato tumaze kugera kuri ibyo bikorwa byo bivuga ko projet igenda ikura n'ubundi n'ibyo bindi bizagenda bizamuka uruganda rwa Burarirwa rurateganya kwagurira ibikorwa by'ubuhinzi ku zindi hegitari zisaga 300 zirimo gutunganywa mu murenge wa Ndego amazi yo mu kiyaga kihema kiri muri ako gace niyo yifashishwa mu kuhira